Yes, reka tubifurize kugubwa neza mwese ubana natwe umunsi kundi hano kuri Rwanda Sport Plus TV mu makuru ndetse n'ibiganiro by'imikino tubagezaho umunsi kundi. Uyu munsi rero tugiye kwinjirana mu ngingo ziremereye cyane n'amakuru agendanye na za transfer. Ndagira ngo utere agatebe neza cyane wicare ubundi wumve zimwe mu ngingo ziremereye cyane za transfer muri ekipe ya Rayon Sport. Ekipe ya Rayon Sport nk'ibisanzwe iri ku isoko ryigura n'igurisha ariko yamaze kuba yibikaho zimwe mu ntwaro ziremereye cyane kandi ikeneye. Kuri iyi nshuro rero ntabwo tujye kuganira ku bakinyi bashya bashobora guturuka hanze, ahubwo tujye kuganira ku bayihozemo ndetse n'abari bayirimo bashobora kongerwa amasezerano ndetse n'aho ibiganiro bigeze. Muri aya makuru yacu turaza kuganira kuri Muhire Keve, nanone kandi tuze kuganira kuri Kwizera Olivier ndetse n'andi makuru ari buze kubagezweho. Icyo tugusaba ni kimwe, ni ugukanda subscribe kuri YouTube channel yacu ubundi ukarushaho kugenda ubana natwe. Ekipe ya Rayon Sport iyobowe na Murenzi Abdara na komite ye y'inzibacyuho bamaze kuba bongererwa ukundi kwezi n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB kugira ngo bakomezanye n'iyi ekipe cyangwa se bakomeze kuyobora iyi ekipe. Cyangwa se amakuru akimara kumenyekana ko bahawe uku kwezi, hari inkuru y'igihuha yaje ngo ni amezi 12 idahuye n'ukuri kwari guhari kandi kwari ukwezi kumwe. Murenzi Abdallah wavuga ko amaze nko gufata Rayon Sport akayitereka handi hantu mu gihe gito ayimazemo, ntabwo wabubeshye. Kuva yagera muri Rayon Sport, nubwo amasezerano na Skol yabaye nk'asubira inyuma, ariko bongeye gusinyana andi masezerano, aho benshi bibaza ngo Rayon Sport no ntiragikoreraho imyitozo. Yasinyanye amasezerano na Jarut ndetse yanasinyanye amasezerano na banki ya Kigali Beka, ndetse hari n'indi company ikora ibintu bya insurance, si ngombwa ko tuyivuga, ushobora kuvuga Prime Insurance unayikora insurance, ushobora kuvuga Radiant ndetse n'andi makampani menshi akora ibya insurance, ariko uravuga ko hari company ya insurance ishobora kuza muri Rayon Sport. Utibagiwe ko na Airtel ishobora kuza muri Rayon Sport. Nukuvuga ngo ayo madil yose Murenzi Abdallah akoze mu gihe gito ya muri Rayon Sport, abantu benshi bashingiyeho bavuga ko ashobora nanone kwiyamamariza kuyobora Rayon Sport mu gihe iyi nzibacyo y'ukwezi bongerewe yarangira, noneho hakaba amatora nawe akiyamamaza. Ibi ngibi bikavugwa ko nyine kafite impamvu iremereye cyane ishobora gutuma ahabwa manda muri Rayon Sport, bityo kandi byo bishigirwaho benshi cyane banavuga ati Murenzi Abdallah agomba kuba ari kumwe na Rayon Sport nko mu yindi myaka iri imbere kugira ngo akomeze ashyire Rayon Sport ku murongo ndetse ibintu bikomeze kugenda neza. Kuko nimba Rayon Sport ifite miliyoni 800 za Jarut, ikaba ifite miliyoni zirenga 100 za Skol 900, ikaba ifite miliyoni nka 300 za Beka, miliyari imwe na miliyoni 200, ikaba ifite izindi miliyoni 300 zishobora kuva mu iyo company ya insurance, miliyari imwe na 500. Rayon Sport gutangira sezifite miliyari imwe na 500, ntekereza ko bibaho gake cyangwa se byabaye inshuro nkeya. Sinzi nimba hari ikindi gihe cyabaye ko Rayon Sport itangirana amafaranga angana na miliyari imwe n'ibihumbi 500, ndetse binashobora no kurenga mu gihe Airtel yazamo. Ubwo sinavuze Canal Plus, sinavuze n'andi makampani ashobora kuza gake gake azana andi mafaranga atari menshi abashobora kugwira. Ibishobora kuvuga ati tuzakirira muri Stade Amahoro 4, turadagitinga kuzakuraho miliyoni 100 buri mukino, ugasanga umwaka irabara miliyari 2. Ntago get collection zo kuri Kigali Perezi hari ibintu nk'ibyo. Rayon Sport mu gihe yabiyobowe iri ku murongo ibintu byagenda neza, kuko Rayon Sport nta kintu kibazo igira. Rayon Sport igira ikibazo cy'ubushobozi bira ntibazababeshya, kuko Rayon Sport ifite ubushobozi ntabwo igura abakinnyi bo ku mifungo. Uretse uyu mushinga Rayon Sport yatangiye bifashijwemo na
DT cyangwa se directeur technique wayo Dylan fatanyije na Haringingo gusinyisha abakinyi bato ukabasinyisha igihe gitoya gutyo ugasenya cyangwa se ugasenya imwe muri ekipe isa nkaho ari yose wari ufite sezishize, ndetse ugafata defense yakoze yakipinze clean sheet 8 ikinjizwa ibitego 9 yose ugasa nkaho isenye, ukabona ko abantu benshi batabyumva ariko nyine hari ikintu cya projet barimo kubaka gishobora gukunda cyangwa se kikanafiringa, ariko amahirwe menshi ugiye ko gishobora gukunda kubera ko kiba cyarizweho n'abahanga. Niyo mpamvu rero kuri Kwizera Olivier biriko tujya kuri Muhire Keve yaganiriye n'ubuyobozi bwa Rayon Sport, nta kashi bwari bufite guhita bumupesa, yari yabaciye arenga miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda gusinya umwaka umwe, aramanuka ababwira ati ni miliyoni 35 mu Kampemba ibihumbi 3 by'idolari, ahita afungiraho. Kuri iyi nshuro yuko Kwizera Olivier afite izindi offre hanze zigera muri zirenga 2, reka mu kuvuga ngo ndeke kuvuga ngo zirenze 3 kuko izo nzi 2, ariko hari n'izivugwa zindi, hari zo mu Barabu bivugwa ko hari igihugu kimwe ari gushakira visa kugira ngo aze kuba yakwerekezayo ngo kuri ibijyanye na test, ariko kibaza ngo se ntari bya bindi abakinyi bajya bakoresha sondage ukuntu bakavuga ko ari amakipe abashaka kugira ngo ikipe ize kongera amafaranga cyangwa se igiciro cyabo kize kuzamuka kize gutumbagira, ikipe imushaka ize kubona ko umukinyi yifuzwa n'andi makipe agiye atandukanye. So nibyo ngibyo nabyo biba bitekerezwaho, ariko andi makuru naje kumenya nicyo kibi cyo gukurikirana inkuru yacu hanyuma ukayicamo kabiri. Naje kumenya ko witwa Kwizera Olivier ngo ekipe ya Singida waba hari ukuntu yamwifuje. Singida kabisa yaba yaratekereje kuri uyu Kwizera Olivier. Kwizera Olivier ni umuzamu w'umuhanga, ekipe nziza yageramo yose yakina kandi ibintu bikagenda neza. Ngo iyi ekipe ya Singida rwose ngo yaramwifuje cyane. Rayon Sport ese kuki yaganirije abakinyi benshi ariko bamwe ikaba itarabasinyisha? Iyi ekipe ya Singida Black Stars yo muri Kenya ngo nishobora kumutangaho amafaranga menshi nkuko nahoze mbibona byandikwa n'abantu benshi bagenda babigarukaho. Ekipe ya Singida ishobora no kumutangaho na miliyoni 100. Tekereza ko kuri Kwizera Olivier aramutse agiye muri Singida akitwara neza, bishobora kumureza andi mahirwe ko nari ama ekipe yandi haba Simba na Young Africans ko zamwifuza, ariko nyine aramutse ari muri Singida yarazizonze yarazizahaje, ntekereza ko ari ama ekipe yandi akomeye yamwifuza. Dore ko na Rayon Sport hari umwe mu bazamu bo muri kiriya gihugu yateye imboni, ndetse binavugwa ko ibiganiro byamaze kugenda bibaho, wenda turagenda tubiganiraho 5 kuri 5 mu nkuru zacu ziruze kugenda zikurikira. Ngaho nguko kuri Kwizera Olivier ushobora kwerekeza muri Singida. Reka tujye kuri Muhire Keve. Murabizi 2025 sezo ya 2024-2025 ubwo yarangiraga, Muhire Keve yavuye muri Rayon Sport ajya muri Jamus yo muri Sudan. Bwagiraga muri ekipe ya Jamus akimara amezi 6, yahise asaba byihuse ko yatandukana n'iyi ekipe, ko yayisohokamo kuko ikirere cyari cyamutonze, cyari cyamunaniye. Hariya muri Sudani bakina ku isaha 7 ku izuba ricanye ry'urutare rwose. Muhire Keve barakwereka kukugira ati n'ibirenge biragenda bigashishuka hariya ku izuba, ibirenge biragenda bigashishuka neza cyane iyo utabimenyereye, utari wari muri Sudani ngo urakomeye ngo amenyerere iriya zuba rirakwemeza cyane.
saba iyi ekipe ko batandukana. Amakuru akigera ku buyobozi barabyanze, ntabwo bashaka gutakaza Muhire Kevin, baramureka. Aje kumenya ko nyiri Jamus ni umukire cyane rwose, ni umuherwe, ashobora kuba afite indege zigera muri 2 cyangwa 3, kuko ari mu bantu batunze indege zirenze imwe hano ku mugabane wa Afurika. Umukire wa Jamus rwose ngo batifuza gutakaza Muhire Kevin. Kuri inshuro rero ngo bishobora kuba bigiye gushyirwaho akadomo, kuko Muhire Kevin nawe yakomeje kurangira avuga ati rwose ubuzima bwa hariya muri Tanzania, bwa hariya muri Sudan ntabwo buri kugenda neza, ntabwo buri kunkundira. Muhire Kevin arikorezwa hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ekipe ya Jamus yasabye gukina Sekafa, bishatse kuvuga ko Muhire Kevin mushobora kongera kumubona hano mu Rwanda ari gukina Sekafa muri ekipe ya Jamus, ariko nayo ngo ishobora kuba igiye kwemera ubutane bwe nawe, kuko we yabagaragarije impamvu zose zishoboka ko ahantu hamunaniye. Ese Rayon Sport iribuze kongera gufata Muhire Kevin, cyangwa Muhire Kevin bwongere kujya muri Rayon Sport, kuko Rayon Sport ngo ishobora kwinamufitiye n'amafaranga y'umwenda, mufitiye imyenda yifitiye Muhire Kevin. Ese Muhire Kevin kasanzwe agenda kagaruka muri ekipe bimeze bite? Muzi ko yavuyemo, uko yavuye muri ekipe uko byari bimeze. Ese kuri inshuro biraza kugenda bite? Araza kugaruka muri Rayon Sport? Gusa numvise ari abareba bamwe bavuga bati twebwe Muhire Kevin yanagaruka mu rugo, ni umwana wo mu rugo. Ibyo byose ni ibyo kwitegwa, kuba Rayon Sport nanone yamugarura ku 10 akaza kahajura, ibintu bikaza kuba bigenda neza rwose. Nanahoze numva hari n'amakuru rwose avuga ko Muhire Kevin rwose ngashobora kugaruka muri Rayon Sport. Nabonye hari abadatinya kubitangaza, gusa buri muntu afite source ye. Gusa hano reka tubitegereze turebe, kuko ari na Jamus ntabwo iremerera Muhire Kevin ko batandukana neza, ariko amakuru mfite yuko bisa nk'ibigiye gushyirwaho akadomo, Muhire Kevin akareba indi ekipe yakwerekezamo. Hano mu Rwanda nta yindi ekipe agomba kwerekezamo uretse Rayon Sport. Nyine aramutse aje hano mu Rwanda nta yindi ekipe yakwerekezamo uretse Murera. So ni gutyo bimeze, mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye cyane mwese mwabanye natwe.